ariko iyo umwami yabaga akiri mutoya umugabekazi niwe wategekaga igihugu nka Gahindiro ubwo yimaga yari akiri mutoya bavuga ko yari akiri umwana ugihagatiye ni ukuvuga ko yari umwana udafite icyo ahisha abakuru murabyumva ibyo bigatuma umugabekazi ari we utegeka igihugu yamara gukura noneho umwami akaba ari we uyobora bagakomeza gufatikanya umwami kandi agakorana n'abiru abiru babagamo ibyiciro bitandukanye habagamo nk'abo bita abiru b'ijambo abiru b'ijambo nibo umwami yabwiraga izina ry'uzamusimbura iryo banga bakaribika kugeza igihe umwami azatangira kuko iyo baramuka barivuze byashobora guteza intambara z'ubwiko Jean Leonard wadufasha tukamenya abaturage b'icyo gihe abanyarwanda b'icyo gihe babanaga bate bakundaga iki bazirizaga iki yako wa first lady namwe abanyacyubahiro muteraniye hano ikibazo mumbajije ni ikibazo tugomba gutekerezaho kugira ngo twumve koko uko abanyarwanda babagaho kugira ngo natwe bidufashe mu mibereho yacu ya buri munsi ubundi umunyarwanda yaravuze ngo ubumwe burarema umwe burarema no kuvuga ko iyo abantu bashyize hamwe barushaho gutera imbere ibyo rero byagaragaraga mu Rwanda rwo hambere tuvuge nk'iyo umusore yabaga ashaka gushinga urugo bamuhaga umuganda bagenzi be barazaga bagafatikanya bakamufasha kubaka inzu abahinzi baba bagiye bageze mu gihe cy'ihinga aho kugira ngo ribacike imiryango ituranye yegeranye igafatikanya ikajya guha ubudehe wa muryango ushaka guhinga kugira ngo ihinga ritabacika ibyo ni bimwe mu byarangaga ubumwe bw'abanyarwanda ndetse niyo urebye mu mirimo bakoraga imirimo itandukanye bamwe ari abahinzi aborozi ababumbyi abacuzi abahigi n'abandi muri iyo myuga yose rero nta wabaga yigize niyo mpamvu habagaho ubuhahirane ufite amasuka ari umucuzi agahahirana n'ufite imyaka ndetse byabaga ngombwa ko rimwe na rimwe abanyarwanda bajya guhahira kuri wasanga wenda nta munyu uri hafi aho hari ibyatsi bakoresha ngo bitange umunyu ariko hari n'umunyu bajya gukura ahantu kure nk'ikatwe ibyo rero byasabaga ko umuntu yigaba niba yigabye nta modoka zabagaho byamusabaga ko azacumbika mu miryango ahazagenda nyura ibyo rero byatumaga ba bantu bagucumbikiye mugira naho mugera mukanywana ntago hanywanaga abanyarwanda gusaga ati yabo muri ubwo buhahirane ndetse n'amaguriro ari hanze y'igihugu y'abanyarwanda bayajyagamo nko mu Bushi cyangwa mu majyaruguru y'u Burundi naho havagamo imibanire myiza n'abaturage babaga baturiye inkiko z'u Rwanda ikindi rero cyarangaga abanyarwanda bo hambere ndakeka ko iki cyo warumbajije kijyanye na kirazira nyakwa ministre rwose yamfashije icyo kibazo yagisubije mu kiganiro cyagiye yerekana za kirazira yerekana indangagaciro ahubwo nkumva icyo twari dukeneye muri iki gihe ari uko izo ndangagaciro tugenda turushaho no kuzishyira muri kontekste tubamo kuri ubu ngubu tukaba twavuga tuti kirazira kwambura wakugurije amafaranga kirazira kunyereza umutungo wa leta kirazira gufata nabi ibikorwa remezo kirazira kugoreka amateka izo ndangagaciro tukagenda tuzivugurura na za kirazira tuzihuza n'ubuzima bwacu bwa buri munsi murakoze urakoze cyane arakoze kudufasha kumva uko abakurambere bacu babagaho ndetse no kudufasha kubona icyo twabigiraho ndagira ngo tujye mu cyatuzinduye twazinduwe no kuganira ku mateka y'imiyoborere se wadufasha kumva neza ubutegetsi bw'ubwami mu Rwanda uko bwari buteye nuko bwakoraga murakoze u Rwanda rwo hambere ubutegetsi bwari bushingiye ku mwami umwami agategekana n'umugabekazi iyo mvuze umugabekazi wenda abato bari hano bashobora kutabyumva umugabekazi yabaga ari nyina w'umwami ibyo rero bikerekana ko umwami atategekaga wenyine ariko iyo umwami yabaga akiri mutoya umugabekazi niwe wategekaga igihugu
nkagahindiro ubwo yimaga yarakiri mutoya bavuga ko yarakiri umwana ugihagatiye no kuvuga ko yari umwana udafite icyahisha abakuru murabyumva ibyo bigatuma umugabe kaza ari we utegeka igihugu yamara gukura noneho umwami akaba ari wiyobora bagakomeza gufatikanya umwami kandi agakorana n'abiru abiru babagamo ibyiciro bitandukanye habagamo nk'abo bita abiru bijambo abiru bijambo nibo umwami yabwiraga izina ry'uzamusimbura iryo banga bakaribika kugeza igihe umwami azatangira kuko iyo baramuka barivuze byashobora guteza intambara z'ubwiko ibyo rero nk'urubyiruko cyangwa abantu uwo ari we wese uri hano yakwigiraho kugira ibanga mu kazi niba uri umuganga umuntu yaza kwivuza indwara adashaka kwimenyekana ntasange ya ndwara yamutanze hanze waba uri umupadiri cyangwa umupastori cyane cyane umupadiri naza kukwicuzaho ibyaha wenda narakoze icyaha kijyanye n'itegeko rya gatandatu nasohoka nkasanga abantu bose hanze barabizi nkavuga rero ko ikintu cyitwa kugira ibanga ni ikintu cyarangaga abiru kandi bikabaranga bitewe n'indahiro bagiranaga bafashe mu ruhanga rwa Karinga abiru kandi bari bashinzwe gukora imihango izagirira neza igihugu tuvuge nk'iyi imvura yabaga yaguye ari nyinshi hakaba imyuzure bakoraga icyo bita inzira ya kivu inzira ya kivu ikaba ya mihango bakora kugira ngo ya myuzure ya mvura bayitsirike ihite abanyarwanda bongere bahinge borore ni ukuvuga rero ko ubwami bwari bushinzwe no kureba icyateza imbere abaturarwanda ikindi navuga nanone ni uko umwami muri iyo mitegekere yakoranaga nabo bitaga abatware b'intebe abatware bagatumizwa ibwami cyane cyane iyo habaga hari ikibazo gikomeye crisis bakaza bakagicoca bagafata umwanzuro uwo mwanzuro rero wafatwaga werekanaga ko umwami adategeka wenyine ahubwo umwami abereyeho kugira ngo arebe ineza y'abanyarwanda uretse ubwo butegetsi bwo hejuru mu rwego rw'igihugu habaga hari ubutegetsi bwo hasi twakwita ubutegetsi bw'inzego z'ibanze mu Rwanda rwo hambere bwabaga burimo umutware w'umukenke umutware w'ubutaka n'umutware w'ingabo abo bose bakagenda bashingwa imirimo inyuranye ndetse cyagaragaraga nuko amoko yose y'abanyarwanda yabaga ari muri izo nzego z'abatware uko ari eshatu mugenzi wanjye gakwenzire wenda ari bubigarukeho tureba uburyo ubwo bufatanye bwarangaga inzego z'imiyoborere bwaje guhinduka ikindi navuga ku mitegekere y'umwami nuko abanyarwanda bafataga umwami nk'umubyeyi wabo bakamwita sebantu umwami ntaba umwami w'igice kinicyo akaba umwami w'abanyarwanda bose ibyo ndetse byagaragariraga mu migani yari iri mu Rwanda rwo hambere nkaho bavugaga bati ukurusha umwami abakurusha imbabazi ibyo byerekanaga ukwihangana n'imbabazi byarangaga umwami umwami rero yarababariraga akagira impuhwe bakavuga bati umwami agira ubuntu si uwawe urayoberwa umwami agira ubuntu si uwawe urayoberwa ibyo byerekanaga ko umwami arangwa n'impuhwe ariko ko nta bantu bagomba kumwikubira agomba kuba uwa bose bigatera na cya kintu twita inclusiveness mu miyoborere yo hambere bakongera bati umwami ntiyicara akomeretse wabyumva hari yakumva ari ibintu bibi oya mu myumvire y'abanyarwanda bashakaga kwerekana ko umwami atarangwa n'umwaga ko ahubwo niyo agiye guhana abikorana impuhwe agatanga igihano kitaca igikuba ngo gitanye abanyarwanda imigani ni myinshi umuntu yayivuga bukira bugacya igaragaza uburyo abanyarwanda bumvaga umwami ariko ubwo butegetsi bw'ubwami hari ibintu byinshi twabwigiraho nk'urubyiruko n'abakuze tuvuge dufashe nk'umwami Mutara Semugeshi yari yaragennye iby'abami dukurikije amazina yabo y'ubuyobozi bagomba gukora kavuga ati umwami uzaza yitwa Mutara cyangwa yitwa Cyirima azaba ashinzwe iby'ubworozi
ateze imbere ubworozi bw'inka. Umwami naza yitwa Kigeri cyangwa Mibambwe ashingwe kwagura igihugu. Ni ukuvuga ko nabo bari bafite ikintu twagereranya na vision y'igihugu. Umuntu umuyobozi akagira inshingano yo kurebera igihugu aho kigana. Twanabirebera ku Yuhi Gahindiro. Yuhi Gahindiro we yari yaragabanyije iminsi y'icyumweru icyo akora buri munsi. Kavuga ati kuwa mbere ndakora iki, kuwa kabiri nca imanza, umunsi wa nyuma w'icyumweru akawugenera gukenura amatungo ye no kwita kubo bashakanye. Ibyo rero bikagaragaza ko niba ufite akazi ntugomba gushyira icyo wagomba gukora uyu munsi ngo ugishyire ejo. Nukomeza kwimura inshingano uzishyira ejo zizagera aho zikunanire, ni hahandi ujya kumva umuntu urupapuro rw'umuhondo wenda rwasohotse bamugaye. Murakoze.